الله. Bismillahi rahmani rahim. Umudawati ryahamye Iyamuremye Isa. Imana abane namwe, ntiza umunota umwe tuganire. Wa mugabo we, wa mugore we, wa mwana we, wa rubyiruko we, ntiza umunota umwe tuganire cyangwa iminota ibiri. Icya mbere, uriho usari, uriho usari. Uzi impamvu wa mugabo we wowe undeba nawe unyumva urugo rwawe amafunguro ari kubura? Umugore wawe ntabwo asari, abana bawe ntibasari. Gerageza ubatoze gusari. Vuga nubona ikibi gikorwa, mwe Imana yatubwiye ngo uzagikuzeho ibintu bitatu. Icya mbere, minsani, uzavuge. Nibyanga uzakoresha ukuboko, nibyanga ngo uzababare ku mutima. Ariko kubabare ku mutima ni imani yoroheje, dwaifu basari. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, subscribe maze kugira zirenga 100 nta y'abasilamu irimo. Abasilamu kuki mudakora share izi video tuba twakoze? Nuko ziba zitakozwe n'abantu bakomeye. Dawa nkubwira, uwo ari we wese yemerewe gukora dawa. Icyangwa nuko abafite aya na hadithi, kandi twebwe ibyo dukora twarabyize, dufite impamyabumenyi. Kandi n'igihamya murakibona, urebe video zanjye zose, hari abo twagize abayisilamu, habaye abayisilamu. Wenda ikintu tuba ni ubushobozi bwo kugira ngo tubambike, tubambike ingofero, tubambike utujitandiro, ariko abandi nta bushobozi turagira kugira ngo ariko aho dukomanze tugerageza bakaduha amashitandiro tukabaha. Nawe wumvise nawe wadutera inkunga umushitandiro, wambwira ngo uri hehe naza kuwureba, wawuguze tukawumuha. Ujye kuri iyo video abantu twatoje shahada. Gusaba rero kugira ngo ukore dawa ukiriho, igihe ingoto izabigeze ahangaha uzavuga uti iyo nza kubimenya. Sinagusoni no kuba njyewe nkubwira, ndavuga ibya Isilamu. Hari benshi rero babifata nkaho Uisilamu sha, Uisilamu ni Uisilamu, ni Uisilamu.